asugi aho cyo mikino cyagombye kubaho mu bijyanye na n'imyitwarire Kenisi nabo bagomba kumugaruka ndabona aho kwiza aho tonego bigo igomba kwegera Kenisi bakamunyuza akanyafu bakamunyuza akanyafu wirati ibintu byo kuzajya uvuga ibintu byose wiboneye niboneye turabasuhuje bakurikiye Primo Media Rwanda muri amahoro turizera ko muri amahoro mumeze neza Felix na amahoro na amahoro urabona umunsi imana yo yawongeye kuyindi usigaje kubaho kuri isi ahubwo wavuyeho muri ya kuminsi igenda iba myinshi bigenda igabana oya mu rwango ngo uyu munsi nawe yongere kuyindi minsi ugomba kubaho rwango ahubwo uwejo wavuyeho ahubwo iyo ugomba kubaho nawe wiyongereyeho ama kuvuga amasaha nta wamenya wabona n'umukanya bigeze gutya bikanga ariko ndabona umeze neza nta kibazo ufite nta kibazo waryamye neza uri segura nta kibazo rwose nta kibazo nkuko rero mu bimenyereye tugaratse muri ka kanya keza k'isesengura ry'amakuru y'imikino ni amakuru ari buze kwibanda ku ngingo zitari nyinshi ni ingingo turareba umukino wari wabaye muri Heroes Cup wari wahuje ikipe ya APR ndetse na Police Football Club ubundi turebe na shampiyona y'u Rwanda umunsi wa 18 bari wa 19 bari bukine hari uyu munsi hateganyijwe umukino umwe n'imikino iri ku munsi w'ejo hanyuma turareba na kimwe cya kane cy'imikino y'igikombe nyafurika y'ibihugu ndetse turebe Asian Cup ndetse n'amakuru ari kuvuga ku mugabane w'i Burayi mbere yuko dutangira rero turagira ngo twibutse abakunzi bacu abadukurikiye ko turi kumwe n'iduka ryiza cyane ricuruza amakompyuta ibikoresho bya elektronike cyane cyane kompyuta z'ubwoko bwose ari ryo SPTech Limited yego iduka rya SPTech ariko ka kamashini bagwaye ko utakazanye ejo nzaba ngafite utakazanye ngo tube tunakarebe ni batanga mashine nziza yaba inshasha ndetse unafite na mashine wigaragara ko yashaje uragenda bakaguhindurira ukongera amafaranga makeya bitagoranye cyane ya swap deal iremewe wewe niba ufite mashine ubona utakishimiye itajyanye n'igihe genda bagukubita akamashini kajyanye n'igihe rwose ubundi mu ukiriho amafaranga atari menshi ubundi ugendane n'igihe yego ni iduka rero riherereye hariya munsi ya parking ya Beka ni mu mugi rwagati irebana n'inyubako ya Makuza urebana n'inyubako yo kwa Makuza rero hari nimero wababonaho nimero yabo ni 078 078 88 88 62 62 54 54 8 8 yego mubahamagare mubagane babafashe ubundi ibintu birushaho kugenda bimera neza mwigira mu isi iterambere n'amamashini ameze neza ari ku rwego rugezweho reka rero twanzike n'amakuru yacu tuyahere kuri ku mukino wabaye ku munsi w'ejo muri Rwanda Heroes Cup aho yaje kwegukanwa n'ikipe ya Police Football Club itsinze ikipe ya APR Football Club ibitego 2 kuri kimwe ku gitego kimwe n'umukino warayibonye gute ko nzi ko waruri ku kibuga nawe ndumva twabana tugahera mu bagore abagore ya AS Kigali AS Kigali yeretse Rayon Sports ati nubwo watuguzemo wadukozemo ariko igikombe ntago ukitujyana ntago ukitujyana babatsinze igitego kimwe ko busa bituma AS Kigali ariyo yegukana igikombe cy'ubutwari yego AS Kigali y'abagore itsinze Rayon Sports y'abagore rero twajya dukomeza ku mukino wahuje APR ndetse na Police umukino APR yatsinze itego hakiri kare rwose itego cyatsinzwe na Yusnus yego kuri santire nziza kuzaho umutwe birangira batsinze gusa ibintu bitavuzwe rumwe n'abantu benshi nawe urimo ni itego cya kabiri cya Police tutaragera ku gitego cya kabiri cya Polisi urabona ko nyuma yuko APR ibonye igitego Polisi yakinishije umutima yakinye ubona ko ari ikipe iri motive mbese kongera kuva imbere y'izamu rya APR Football Club byagoranye kuko yakinye ishaka igitego ndetse byaje no kwigeza ku nsinzi
kuko bidatinze baje nabo kubona igitego kuri ko gasantre keza kari gatewe na Muhajiri ubundi Peter Ogbervor abashyizemo igitego cya mbere cy'umutwe n'uko nabo bari batsinzwe nuko bagoma barakina bageze hafi ku minota 90 bari bagiye kumanika iminota y'inyongera bari bagiye kumanika iminota 5 y'inyongera nibwo rero haje kuba ibintu bitavuzweho rimwe n'abandi n'abantu benshi ubundi yasaga yatangiye iti iri yasaga ubundi urebeye muri Andre zose ira kosa byashobora ko bari si Franco tari si kuko Pichu bamukoze yamaze kurenza umupira sibyo wabonaga undi abakinnyi ba peri baburanaga bashaka ririya kosa ariko Pichu bamukozeho deje umupira wamaze kurenga kandi umusifuzi wari uri uyu nguwo ku ruhande yari ari imbere yabo gutya sibyo bivuze ngo ririya kosa ntabwo byashobora ko aribona umusifuzi wo ku ruhande cyangwa uwo hagati yari kubona kubera ko iwe yari ari inyuma yabo sibyo ariko uwo ku ruhande iyo byari imbere yiwe iyo yacumanye no ku mupira urenga basigara bavuna umuntu ari ku mupira warenze iyo iwe ni byo kosa yasifuye ahita asifura ko umupira warengeje na Pichu aho kugira urezwe n'umukinnyi wawe bitewe no bo reka ibyo nabyo n'indi kese ahubwo icyo mbara ni iki ndamutse ndengeje umupira ukaza ukankandagira ntabwo byitwa ikosa twemere ko Pichu yarengeje umupira yego nimurengeje wowe ukaza ukankandagira ntabwo byitwa ikosa biterwa na tension wabikoranye biterwa na tension gusa icyo nge numva iri yakosa byashobora ko bari sifura nuko batari sifura cyane cyo abakinnyi ba peri biramanse basanga tayari bamaze gutsindwa igitego babura kujya none se reka ngo baze ikibazo kimwe iyo polisi idatsinda kiriya gitego bari kujya kuburana ririya kosa bari kuyiba nibyo n'ubushize twavuzeho erega ntabwo umuntu aburana ikosa kubera ko yatsinzwe cyangwa atatsinzwe kuko ubundi ugomba kubivuga kubera ko ni ikintu kigishobora no kuza kongera kuba cyangwa gishobora no kuzongera gishobora kuba kandi nanone muri uwo mukino cyangwa kikazaba mu wundi mukino nanone urabyumva ngo rero ugomba kubikumira n'ubundi hakiri kare kugira ngo ibyo uko kwibeshya cyangwa uko kwibeshya muri uwo mukino bitongera kubaho yego urumva kwiramanta agenda atekereza ko n'ubundi niyo batari gutsindwa bari bwiramanta oya nubwa mbere se ubona umusifuzi yirengagiza ikintu urumva agatanga avantage ku gitego yamara gutanga avantage ku gitego igitwagardi agakora sevonda n'umupira ukarenga urumva abundi abakinnyi bakirukira ku musifuzi bajya kumubaza uko byagenze ubundi impamvu akoze ibyo bintu ubundi mu buzima busanzwe kamere y'umuntu akoze no kuburana hoya ntagaruka none se wemere kurenganywa hoya ntagaruka kurenganywa reka nkubwire ikosa ribaho mu kibuga ni iringiri ni rimwe sibyo umupira wakoze ku kaboko umuntu yakoze ku muzamu sibyo ubundi hariyo ikintu cyagaragara ikigaragara cyo gishoboka yego reka twemere Pichu bamuvunye sibyo ariko se ntabwo bamuvunye bamuvunye gukina umupira akishoni yabaye gute Pichu yabaye kugira ubwoba yuko bashobora kugira ngo bagiye kuba bakandagirana video wayirebye neza nayirebye neza n'umupira agenda narindi imbere ye gutya ku buhanga bw'ibyuma reka badufashe bayidushyirireho turebe iriya video uko bimeze hanyuma tuyisesengure tuyireba urumva reba ukuntu video yagenze ubundi hano igitego cyari cyinjiye bagiye kutwereka bagiye kudusubirizamo amashusho ukuntu action yatangiye urabona ko byahise biteza imvururu
picu nawo none yaje ashaka gukubita umusifuzi abakinnyi ba polisi bo bari bagiye kwiselebrira nyine nk'abantu bari bamaze gutsinda igitego batitaye ku biwarabona ko n'iminota itanu y'inyongera bari bamaze kuyimanika deja yego urumva Shaibuba ariko nawe hano yagaragaje mentalite ko ari umu kapiteni mwiza ni kapiteni mwiza kapiteni yashoboye kuyobora bagenzi be kandi ndakubwira kuko hariya byari kuba ari ibibazo ngo rero uko byagenze buretse gato buretse bagariwe mishusho irikosa na byo turaje turiga ariko rya arbitre uri kubibona reba ukuntu bibye umugono ye tiara urareba ibindi kwanza umupira watangiriye hano picara ujyane urebe ari kontrole reba ahubwo niwe n'ubwoba burengeje reba banza urebe neza itonde neza urebe umukinnyi wa pori picu yari yarekipe umupira awukura mu nani muri surface yabo noneho kwakuza reba picara ujyane arawujyane bamukoreye ikosa ajya kurekipera umupira banza urebe neza ikosa ahubwo ni kubera iki arbitre linesman atigeze asifurira ikosa oya picu bari muri tansiyo yo kubera ku mupira ntabwo bari muri tansiyo ntabwo bari muri tansiyo iyo bari muri tansiyo yo kumaka umupira dejura mukinnyi wa polisi umupira yabagize ute aba yawurekipeye ntabwo yigeze awukora niyo mpamvu rero yakoze ikosa yamugejeje igitutu ukotse igitutu usunika umuntu se cyangwa umukinira yamusunitse se kandi yamukandagiye umupira bwa video reba neza uva mu bwiba ubwo nta kibazo mbwira ni ukuvuga ngo iyi video uko uyibonye ukuntu byagenze ni ukuvuga umukinnyi wa polisi yashakaga ko babona ikosa rya ani si byo baza witonde iyo umukinnyi yashakaga kubukoresha ani si byo rero picuwe yashaka kuwufunga ngo utere imbere picu yisanga yatitse ahita akora ku mupira yisanga umupira yawugize si byo yisaba umupira yawurengeje noneho umusifuzi icyo yakoze ni iki yarebye asanga ninde warengeje umupira ahita ngiye kwifashisha urugero rumwe kandi urwumve ejo bundi muri Asian Cup ikipe ya Irani ikuramo ikipe ya Syria kuri penalite 5-3 mace bari banganyije igitego kimwe kuri kimwe sibyo penalite yahawe ikipe y'igihugu ya Syria uze kuyishaka neza uyirebe ni ukuvuga ngo intandukanyirize ibyo bintu mbashe kuba intandukanyirize umuzamu wa Irani yakandagiye umukinnyi wa Syria tayari umukinnyi wa Syria yamaze gutera umupira wanagiye hanze ariko aramukandagira byumve barasifura arbitre we yari amaze kwerekana ko batereka umupira ko warenze kuko deje umukinnyi w'umupira yari yawurengeje wabyumvise barangije bajya kuri VAR babona umuzamu yakandagiye umukinnyi wa Syria bagaruka batanga penalite hariya icyo ni impamvu buretse gato reka gusubiza kuri ikintu cyabaye ikintu babaze sibyo umuzamu yaje yakoze icyo bita open boot kandi bari muri direction yerekeza mu izamu aha ngaha ni direction yerekeza hanze muri direkisiyo yerekeza mu izamu se umupira wari uteye mu izamu cyangwa uteye ujya hanze iyo kwerekana muri direkisiyo yerekeza mu izamu none se picu yajyaga mu izamu rye cyangwa umupira wajyaga hanze ubundi buriya ku makosa barareba ya direkisiyo aho umupira uri kugana niba ari ukubangamira umukinnyi kudakina umupira uko byari bikwiye picu yabangamiwe icyo cyo nakemera yabangamiwe gukina umupira kuko uriya mupira ipasi yihaye ntabwo akose uza gusubira mu mashusho neza pasi picu yihaye ntabwo ari pasi yo kurenza umupira sibyo ahubwo yihaye pasi kugira ngo akontorore baro neza umukinnyi wa polisi araza amukorera ikosa adatuma adakontorora baro none rero aho ikibazo kiri wenda ibyo ngibyo biraterwa n'uko wabirebye ariko icyo nemera cyo ni uko ikosa ryabaye ikosa ko ari riya ni ikosa bakoreye picu ryari rikuye n'ikarita y'umuhondo nanditse ntabwo ryari kuba ari ikosa gusa ngo basifure ryari ikosa rikuye n'ikarita y'umuhondo icyo ndeba arbitre reka wongere usiremo iriya videwo urebe
niba koko yasifuye ko barengeje umupira wa bya arbitre byihore hora arangiza zambura no listen to me banzure video yawe ndibongere kuyireba njye nawe ndibongere kuyireba ibyo n'uzwa n'ikubire kugarura no kugarura ibintu ibintu kandi ariko se byabaye none n'ose yagice cyane n'ose ni ushinzwe iki niba none se hirambaro igihambaro niba yagize cyane kandi mutwara iminota ingahe kugira ngo anyuranye amaze yagize cyane kugira ngo akavuga ni ibintu bibaho ako mpaje ngo uswa cyangwa mpaje ni wayi reka ngubwi mujye mudibuka ko bizigura n'abantu bari gusifura ari abantu warabantu gute sibwo kuba concentre ku se babwi niba dufata urugero niba ngiye kuzabara akavuga kiburyo Chora kuzamura kibuboso ngahita ni ubwongo bwe ahubwo nazaba ako ferije reka mubaze ari linesman nari no ari mu kibuga hagati ninde wari wegera ura mupira ni husband aha ninde wanje gusifura kari police iri burengura ni husband nyeza ni inabwo ku kibuga arbitre ura mupira kirengurwa yaiserekana ko nani ari mu kibuga hagati yaiserekana ko ari police iri burengura yego wabyumvise linesman aho yahinduye ibitekerezo abonye ibyo boss we mu kibuga hagati akoze wabyumvise linesman yarahagaze imbere yaho ikosa ryabereye yego ntiyasifura ikosa deja bwa mbere arangije yerekana ko ari appel y'uburengure yego wabyumvise amaze kwerekana ko appel ari uburengure arebye arbitre abona arbitre wo hagati arine yerekanye ko ari polisi y'uburengure ahita ahindura icyemezo yari afashe ko ari polisi kari appel y'uburengure yerekana ko ari polisi ubwo urambwira ngo linesman arbitre afite capacity yo gusifura umukino ku rwego nka ruriya niba kuki ubundi action yabaye y'abakinnyi ba appel inyuma baje bataka linesman n'ubundi mu busanzwe akenshi iyo habaye ikosa nk'iringiri ntabwo abasifuzi bajya kumusifuza ntabwo abakinnyi bajya kumusifuza hagati bahita bajya ku ruhande uwo ku ruhande wasifuye iryo kosa niwe bahita bajya kureba sibyo reka ikibazo kimwe rero nshaka kukubaza ubundi reka nkubaze ninde washyize mu mitwe yanjye ko mugomba kujya ku ruhande ruri negative buri gihe nawe muri negative rero ibintu biririyo nawe niba uretse kwanza kugira ngo kiriya kino gitego cya polisi kiboneke wabonye ko linesman amaze kwerekana ko ari appel y'uburengure abakinnyi ba appel bagiye muri pozisiyo yo kujya kurengura umupira sibyo ariko nabo habaho ikintu cyitwa uburangare habaho ikintu bita uburangare abakinnyi ba polisi bo bakoresha ubwenge kwa kundi umupira urenga mwese mukiruka mutazi ngo uri abakinnyi n'abanyamayeri urabizi harenze gato gusobanura icyo nshaka kubwira abakinnyi n'abanyamayeri urabizi unarenze umupira uzi neza ko ari uwurengeje ukiruka mujya kuwufata kuko urabizi ko wenda bya bindi waravuze mu musifuzi uri gusifura nawe ni umuntu ashobora kwibeshya ukiruka mujya gufata umupira nugira shansi akibeshya urahita uwunaga mukomeze akisiyo sibyo noneho linesman we amaze kwerekana ko ari appel ari burengure cyane ko appel yari muri avantage yuko ifite igitego ari kimwe kimwe rivuga ati rero wenda tujye muri penalty urumva rero ati match igiye no kurangira igenda gake imaze kugenda gake arbitre ahindura ibitekerezo yerekana ko ari polisi y'uburengure umukinnyi wa polisi deja yamaze no gufata umupira reka njye vubaze ikibazo kimwe mbaze sibyo muhajiri yari ari imbere ya irayagisiyo dufate muri aka kanya muhajiri niwe wabwira abashinzwe ngo narengure kubera sipidi kubera ko yabonaga ko rayizimene ikindi kibazo njyewe nshaka kukubaza uriya rayizimene uza akoresha akahe kaboko ako wagize twagira ngo ntabwo ari ku kibuga ntabwo akoresha byemewe yakoresha akamo gitabara yagifite akaboko k'ibumoso agifite ku kaboko wibefanga rubyiruko uzamuye gutya arasa reba videwo neza ntabwo asa yazamuye yibuka ko akoresha akaboko k'ibumoso no aha ayizagura ibitekerezo bye byari biri ya polisi ibitekerezo bye byari biri twese ni akiyo bahabaye urusaku sibyo habaye urusaku uwarubitire uri kuvuga ngo yibuka ko ngo akoresha akahe kaboko ibyo ntabyo uzi ibyo ni cyo none se amaboko yose yayamanitse rero yazaguye gutya yibuka ko akoresha akaboko k'iryo azabura mu ntoki kabisa yibutse ko akoresha akaboko k'iki
reka nkubwire ubu wa defend arbitre icyo icyagaragaye kuri amaze kugaragara cyo nuko abanyamakuru mwese mu rwanya arbitrage uya naga arbitrage abacyano cy'arbitrage aho rero reka twebe ibyo byabaye ureti nduru ziri ko bitangaza makuru apel hari umukinyi ugeze ubona atanga interview atanga interview iki ngo avuga ati wenda batwibye ni ubwa mbere si ubonye abantu dukorana neza tugende kubera ko umukinnyi wa pele yatanze interview cyangwa atayitanze dukorana neza kubera ko umukinnyi umutoza wa pele yatanze interview cyangwa atayitanze ibi bintu biza kuba wenda byabaye nko ku ikipe wenda dufate nk'urugero nka Rayon Sport ntabwo abafana baba batashye uretse ko uretse ibyo gitero reka twagere ku kindi sibyo reka basuye abagiye cy'umunota umwe ibiri bakinye iminota cumi n'ibiri bongeye iminota itanu ni ukubera kutari kubivuga ni ukubera yarega ni ibintu biri ngo akisore amacu ahagaze igihe kingana iki iminota ibiri amacu ahagaze iminota umunani niba wari uri no ku kibuga ubyibuke ne amacu ahagaze iminota umunani iyo uvuze ngo iminota ibiri ubwo ni ukuvuga ngo ni kwa kujya kurekarama imbere ya ntuza ya arbitre bagahitaho gatoke mujye mu kibuga mu kintu wibuka ko abakinnyi ba APR football club bari banze gusubira mu kibuga urabyibuka cyangwa ntabwo byaguciyeho ntabwo babanza gusubira mu kibuga itegeko rya shaka rivuga ko sibyo iminota umupira uhagaze niyo minota bongeraho sibyo aya mategeko yawe ya fifa yajyane ku ruhande mu bwongereza si shampiyona dukurikira twese dukunda yego amacu iraza ukabibaza ikintu gitumye bashyiraho iminota cumi n'umwe ukibaza ikintu gitumye bashyiraho iminota cumi n'ibiri ukibaza ikintu gitumye bashyiraho iminota umunani muri macu yose hatigeze uretse reka tuvuge mu gice cya kabiri cy'umukino kuko iyo minota ngiye ngo niyo bongereraho kuko mu gice cya mbere cy'umukino niyo bongereraho iminota yacyo mu gice cya kabiri kuki mu gice cya mbere bongereraho iminota ibiri mu gice cya kabiri bakongereraho iminota icumi mu gice cya kabiri niyo mati iba yahagaze barateranya bakavuga ati munsi ya minota mu gice cya mbere bayongereraho iki bajya bavuga ngo iminota mirongo ine n'itanu ntugendera kuri ibyo uvuga ngo ahubwo arbitre aha umva iyi sije ya arbitrage icyo twemera cyo ni uko arbitrage yacu iri hasi ferwafa ni igipanga komisiyo ya arbitrage mu rwanda ni igipanga aba arbitre bari kuri kalibre ya mace ikigaragara cyo ni uko mace ya nimugoroba yari yarenze abasifuzi reka mubwire mu gikombe cy'isi primaire exo champion ya mbere ikomeye ku isi sibyo mu gikombe cy'isi nta musifuzi n'umwe wo mu bwongereza wari cyane kubera iki kubera ya makosa birirwa bivugutamo muri pirimiyari ariko se ingero ziba zihari umusifuzi araza agakora fopa barangiza bakamumanura akajya gusifura iki akajya gusifura championship nta nubwo ari championship ajya gusifura icyiciro cya gatatu reka mubwire gatoya ni ukuvuga ngo urabona umusifuzi wasifuye finali y'igikombe cy'isi anasifura finale ya finalizmu finalizmu niyo wayisifura ntuza siporo kope na champions league niyo wayisifuye uriya musifuzi turabuze tumuzanye mu rwanda sibyo agasifura umukino mu rwanda reka dufate ubwirinzi ikintu cya champion ariyo wisifuye byange bikunde tuzongera tubivuge banza unyumve biri mu mitwe y'abanyarwanda oya si mu mitwe y'abanyarwanda si mu mitwe y'abanyarwanda ngo mwere ngo kenisi yawe yavuze ibiki wizana ku bya kenisi kuko kenisi ntiyari ari he ntabwo yari kuri amacu yahuje apel na polisi aka kajya apel nawe yita ivuga ati turayisesheni ishaka yabivuga niba reka tubirimo twigenere icyo nashaka kukubwira ni iki urumva kuki hari abasifuzi hano mu rwanda basifura match tukavuga ngo basifuye neza ikipe igakubitwa bose babireba urumva ntabyo kuba ngo ubundi tuzi ko derby ya APR na Rayon Sport ariyo derby ikunda kuvugisha abantu be amagambo menshi
sibyo hari giye biba cyucuri ibi yarunaka ibi yaba runaka ibi yaba ako ari giye ibintu biba rwose ugakubitwa biri serie ugataha biri serie urabyumva umva mubwire eh sibyo mwebwe mugira fanatisme yee reba kano ka video urabona yuno sinagora ari muroje kutabivuze aba ako se banzire ntabwo ubibona ko bagiye bureka yee fanatisme ariko bagiye bureka kuzajya oya kuki ntaho ugeze uvuga kuri iki gitego se cya mbere cya polisi yee ntabwo ububasha cya cyukuje nuko ntaryabayeho ntakoza ryabaye iyo polisi iza kuba hari umuntu wigeze wumva avuga iyo oruje niwe wenyine wayibonye niwe wenyine wari ku kibuga ndabikweretse kugira ngo uri ku ruhande rwawe wowe sindamenye n'uruhande ngo uri kure iruhande uri kuvugira umusifuzi uri kuvuga ko njye nta kibazo mbona kuri polisi njye ikintu cya mbere cyo mugomba kumenya cyo eee umusifuzi ni umuntu nkawe sibyo umusifuzi ntabwo ari imana ngo ntakosa ibyo ibyo turabyumva ndanabyumva nta gihe ariko uburetse n'ubwo bazana vare wijya muri vare wijya mu bintu byinshi iyo uri mu nshingano uba uri mu nshingano uba ugomba kuba seriye sibyo kuki niba uri umuntu uko niba uri umuntu sibyo uvuga ngo ni umuntu nk'abandi ntabwo uraza kuri mikoro ushonje kuki utarazana isahani y'ibiryo wicare kuri mikoro ngo urye niba uri mu kazi uri mu kazi you have to be serious ibyo kuvuga ngo ni umuntu nk'abandi ku buryo ukora amakosa isi yose ikureba mbega ubundi akenshi abanyarwanda turi abantu baremye mu buryo nabyita ubwo kuburana ngo nibyo ugeze kuvuga turamaze dufashe imyenda ya jampe na polisi twasangaho amakosa menshi ariko mushyire hari amakosa tuba tugomba gutorera bo ni mace yabaye yarangiye polisi football club yatwaye igikombe ni igikombe cya mbere mashama yihesheje yego ni igikombe cya mbere mashama yihesheje twavuye mu kiganiro ku munsi w'ejo mvuga ko rwose iki gikombe ari igikombe polisi ikeneye cyane ko ntabwo ifite garanti ko igikombe cy'amahoro yagitwara nubwo bishoboka amakipe yose arimo afite amahirwe yo gutwara igikombe hanyuma n'igikombe cya shampiyona biragaragara ko agenda sitara ko atari nyine atari tayari kuba yakompeta ni motivasiyo nziza polisi football club ibonye nuko iyo match rero yagenze igikombe cyaje gutwarwa na polisi football club hanyuma tuvuye muri heroes cup rero kuri uyu munsi rwanda premier league irakomeza irakomeza mu ijoro ya 19 aho iza kubimburirwa n'ikipe y'amagaju kuri stade y'akarere ka Huye iraba yakira ikipe ya Rayon Sport ku isaha y'isaa 9 yego n'umukino amagaju champion itangiraho na gakuri serie ubu ngo bageze no kuyobora urutonde rwa champion yarariyoboye ifite umukinnyi mwiza w'umunyarwanda utsinda amakofura nibaza ko n'umukino mwiza n'umukino wa Rayon Sport ugomba kwitondera kuko kubona abanota 3 hariya biraza kubagora cyane uretse ko ari n'umukino Rayon Sport ikeneye ku kabina keza ni umukino Rayon Sport ikeneye kuko nayo ayo manota irayakeneye ko ntabwo ihagaze neza ku rutonde rwa shampiyona yego ntabwo ihagaze neza ni umukino rero Rayon Sport nakabonye umutoza wayo nyuma yo kuza agatsindwa na Interforce akanganya akakurwamo muri Heroes Cup na polisi n'umukino wakamuhaye motivation n'abakinnyi be kugira ngo babashe kwikura imbere y'amagaju niyo azaba yakiriye nubwo azaba yakiniye Huye kuko ikibuga cy'Inyagisenyi ntabwo icyemera niyo mpamvu rero bari bukinire ariko ntibimenyerewe n'ubundi amagaju atasanzwe yakirira kuri Ntuza kuri stade y'akarere ka Huye rero twibutse abantu ko n'uyu munsi hari hateganyijwe umukino wa polisi gusa bahimbwa imikino yaba umukino wa polisi ndetse n'uwa peri bose bazakina ku cyumweru kubera ko bari bafite umukino kuri uyu mugoroba w'ejo
Indi mikino rero izaba ku munsi w'ejo ndetse no ku munsi wo ku cyumweru. Yego. Indi mikino izaba ku munsi w'ejo ndetse no ku munsi wo ku cyumweru. Ku munsi w'ejo hari iyi mikino. Bugesera izakina na Sunrise. Etoile du Rusk na Mukura. Niyo mikino iteganyijwe ku munsi. Niyo mikino ihari. Yego. Yindi bayimburiye ku cyumweru yose imyindi mikino isigaye. Gusa ikintu ntari kubona neza. Ese koko match ya Kiyovu Sport na Gasogi izaba? Kureko nta cyemezo n'ubundi nta gihari kitugaragariza ko Gasogi yagarutse muri shampiyona bivuze ko match ari cyari cyuko yaseze yaranditse ibaruwa n'urusaruko ariko ntiyemerewe yari muri siremererwa nande ikari cyo kibazo vuba njya nkubaze ni Ferwafa yaremerewe gute Ferwafa ari ngomba gushyira gufata umwanzuro ariko ubundi reka nkubaze waba uri gutaha uvuye hano kuri studio uratashye ukambwira ati Alex Bay Nareso ubugubu tuvuge ko abakinnyi ba Kiyovu Sport ntabwo bari muri lokali. Bande? Ba Kiyovu Sport. Ni kimwe n'uko n'abakinnyi ba Gasogi bari gukora imyitozo. Rero ntabwo wavuga ngo Gasogi yarasheshwe cyangwa ntizaboneka ku kibuga ubikubuze concentration yawe. Ugomba kwitegura kuko niyo match nyuma yaho hazaza izindi. Noneho se reka gukora imyitozo. Gusa nyine ni Gasogi kugeza iki gihe ntago imyanzuro irajya ahagaragara ariko njye ndumva nta match zaba ntabwo izaba cyane ko batiteguye bivuze ngo Kiyovu Sport irekupeye amanota atatu Kiyovu Sport irayabonye nyirubwo azaba ari mpaga yego ibitego bitatu kubusa ya n'indi mani n'izindi match zizahuza wenda Gasogi n'andi makipe Umwanzuro uzaba waje tuzabimenya match rero yari kuzahuza APR na match APR yari buzakine ejo na kimwe na polisi bazimuriye ku munsi wo ku cyumweru ubwo twari twabigarutseho tuributse ko nyuma y'ijurune muri weekend itaho byo ni imikino y'ikirarane izaza mu cyumweru hagati ku munsi wo ku wa gatatu ni imikino y'ikirarane bazakina nibyo rero twaba tuvuze muri Rwanda Premier League hanyuma tukareba irushanwa rya Afurika riragaruka kuri uyu munsi harabaye imikino ibiri aho Nigeria ibuze gukina na Angola ndetse Repubulika Demokarasi ya Congo ize gukina ariko ndacyari confused kuki bamwe hamwe urubona ko match ziri bube ku isaha saa kumi n'imwe ya Nigeria ahandi ukabona ngo ziraba ku isaha saa moya biterwa n'aho warebeye gusa nta cyahindutse kuri CAF bavuga ko amasaha ari yayandi cyane ko ubundi kugira abahindura amasaha biterwa n'uburyo ikirere cyifashe uko batangiye imikino niko nta kintu bahindura haracyashyushye niyo mpamvu bagezeyo kugira wenda baprofite akantu k'ubukonjemo gake yego ubwo rero ku isaha y'isaha moya ikipe ya Angola irabikina na Nigeria hanyuma ku isaha y'isaha yine abaturanyi nibo bari buze kwesurana yego ni iki rero muri izi kipe muri hagati ya Congo na Guinea ni iki cyo kwitega ni Congo iguma kuri ya ritime twayibonyeho Congo ikina na Maroc icyo bigaragara cyo bo gutsindwa ntabwo bishoboka ikintu baba bashaka ni ugutsinda cyangwa bakanganya kuko imikino yose bakinnye baranganyije nta mukino n'umwe batsinze kuri penaliti bivuze ngo abakongomani icyo bari konsantere cyane birinda gutakaza umukino ni match iribuze kuba igaragara ifunganye cyane ko na Guinea nayo ntabwo bataka cyane gusa abakongomani bafite uburyo bakora amarotasiyo cyane rotasiyo zabo nizo nziza cyane ni ikipe ifite abaramplasa beza ifite abaramplasa beza bari ku rwego rumwe n'abari mu kibuga mo ndani bivuze ngo ni ikipe yo kugorana mu minota ya nyuma nibwo bakina mu minota ubundi ntitumenyere ko match nyinshi guhera ku munota wa 75 nibwo niyo habuzemo ibitego nibwo ibitego batangira gukora maxi ubona ko na maxi ari bubyare ibitego ni match rero turi bubakurikiranire ejo ku munsi w'ejo tuzagaruka tubabwira tureba dukora ubusesenguzi bw'ibyavuyemo wenda kuko amakipe abiri hano agomba kuba nayavamo tugasigarana andi abiri azakina kimwe cya kabiri n'izindi match rero n'andi abiri nayo azabura ku munsi w'ejo nibyo rero twaba tuvuze muri Asian Cup nabo baratangira imikino ya kimwe cya kane
baratangiye mu kinyarwanda kimwe cya kane yego aho ikipe ya Tajikistan iribuze kuba ikina na Jordania hanyuma ikipe ya South Korea iraza gukina Ini finali ya Australia. Australia ni ikipe yazamutse ikomvika ifite amanota 9-9 yararatsinze ku buryo bworoshye urumva isabuze ni Korea yagizamuka ku giceri ariko ubu ngubu urabona ko nabo bakuriye mu irushanwa ni umukino mwiza ku isaha isaha 12 isaha 12 isaha 11 n'igice sorry abantu baza kugukurikirana mu mukino mwiza Australia ikina neza irimo nabo abakinnyi harimo n'abakinnyi bakina muri championship mu Bwongereza n'ikina muri Premier League hanyuma na South Korea yo nibiri menyerewe ifite abakinnyi beza bakomeye bakina ku mugabane w'Uburaya benshi ubwo rero urumva na kamatch keza ko kuza kureba kuzakurikirana n'igice umuntu akamenya nabo ikipe ikomeje muri Asian Cup hanyuma ku mugoroba w'ejo habaye imikino muri English Premier League yego ku mugoroba w'ejo habaye imikino ibiri yego aho Bournemouth yanganyije yaje kunganya na West Ham banganya igitego kimwe kuri kimwe kuri kimwe aho Bournemouth niyo yaje yabanje gutsinda igitego ni amakipe cyane yo mu Bwongereza ari muri zone ya relegation urabona ko yatangiye gukanguka cyane ko Bournemouth yareka gutsindwa na Liverpool ibitego byinshi gusa nawe yaregeze kwiherera na Manchester City reka ibitego bitatu yego n'umukino wabonaga nyine bose baba barinda gutakaza kubera ko turi kugana mu minsi mibi rero niyo mpamvu ikipe za Bournemouth ikipe za Luton amakipe ari aho ngaho Sheffield Burnley nk'ubu urabona Everton nayo yamaze kugera muri wa murongo utukura yego Everton yamaze kugera muri wa murongo utukura ariko twibutse abantu ko Everton n'ubundi bayikuyeho amanota 10 yego bayikuyeho amanota 10 bituma kuko kuri ubu ngubu ifite amanota 18 yagakwiye kuba ifite 28 iri mu makipe 10 ya mbere yego akomoka ko iri mu makipe 10 yego ari nk'iya 12 yego ko ari nk'iya 12 ku rundi ruhande Manchester nayo bigoranye kuko yatsinze ibitego bitatu barabyishyura baza gutereza ku munota wa 97 ko Kobe Maino atsinda igitego cy'insinzi gusa ikintu kiza kuri Manchester Rashford yatsinze Hoyland yatsinze bigaragara ko usatirizaho ubutumwa butangiye gukina butangiye gutsinda ni ibintu byiza ndetse n'uyu McTominay niwe top scorer urabizi McTominay niwe top scorer wa Manchester United nawe yaje kubona igitego gusa igitego cyiza uyu mwana yatsinze Kobe Maino rwose yatsinze igitego cyiza pepepe ku buryo bwiza Manchester ndavuga ngo ni inzoga yahindutse cyangwa icupa yahindutse icupa biracyari bya bindi biracyari hahindutse icupa n'ubundi Manchester nta ubona ko no kuzabuza kugera batamwirukana gusa no kumwirukana byo birashoboka cyane ko ntabwo ari ahantu heza hari amakuru agaragaza ko Jose Mourinho agomba kugaruka kwitoza ni ibivugwa Jose Mourinho yabahenda ntabwo yabahenda ko yarirukana Jose Mourinho ntabwo yabahenda ko muteri Jose Mourinho abakeneye umuhereza amafaranga ajya ku isoko umutuma igikombe ariko wa wamuhaye amafaranga twibuke ko Manchester United ifite ubuyobozi bushya yego uretse ko na Wolverhampton rero buriya ntabwo ari ikipe ikina nabi ni ikipe yataka yego irataka ifite abahungu rwose bazi gukina umupira bakina bataka ni ikipe itagipfa kubura igitego nayo kereka nyine iyo byanze igahura n'ikipe idefanda cyane ko defense ya Manchester United nayo ari ibindi ku mu gihugu cya Espagne naho hari habaye umukino Real Madrid ishimangira umwanya wa mbere yego ama gushimangira umwanya wa mbere kuko yaje gufata Getafe itsinda ibitego 2 ku busa ikintu gikomeye muri Jose Ru ikintu gikomeye muri match ni amagambo Jude Bellingham yabwiye Mason Greenwood ubundi urebye video ntabwo Greenwood yabyumvise ahubwo ikintu cyabaye kibi ni itangazamakuru ryazumize ubundi akenshi abakinnyi bagiye kuvuga ubona ko bashyiraho umunwa gutya ntubone uburyo bavuze ntubone ibyo bavuze gusa ni isura mbi cyane ko Greenwood avuye mu bibazo nawe urimo kumutuka
kandi ni mwene wabo n'umwongereza yego gusa n'ishusho itari nziza kuri Jude Bellingham yagaragaje kandi byagaragaye ko Jude ari umukinnyi mukuru utagombye kujya mu kandi no kugira ngo buriya Greenwood yerekeze muri Espagne Jude niwe wamugiriye inama cyane ko yashaka kujya mu Barabu birangira aje muri Espagne gusa ikintu cyiza kuri Mason Greenwood ni kimwe Yazamuye urwego. Yego kandi yarabafashije cyane yarabafashije aho wagereye muri Getafe ubona ko na Getafe yazamuye urwego n'ubwo ku mugoroba yatsinzwe ariko nta kibazo cyane hari umukino rero wa gishuti wari utegerejwe n'abantu benshi n'ubwo ibyo twadutegerejemo tutabibonye twadutegereje kubona Cristiano Ronaldo ngira guhura na Lionel Messi mu kibuga ariko hari Ronaldo yarari muri vestiaire yari Lionel Messi yararaho bose bafite ibibazo by'imvune ntago bakinnye ariko n'umukino waje kurangira ikipe ya Arnasri itsinze Inter Miami kwa bamo nakora abonye Inter Miami ari igihuha muvande arega muri America na champion iriyo aho Inter Miami ari igihuha na no kujya kuruhukira buriya Messi yagiye kuruka Messi yasinye iminota nk'itanu ya nyuma yaje asimbuye ariko wabonaga nyine n'ubundi yaje ibitego bitandatu byamaze kugeramo urumva ntabwo ari ibintu byinshi ntabwo byari byiza kuri ku ikipe ya Inter Miami hanyuma rero ku mukuru uyu munsi ku mugabane w'Iburayi shampiyona w'Ubufaransa nabo bari bukine ikipe ya Paris Saint Germain iraba yasuye Strasbourg yego abagiye ku kibuga cya Strasbourg ndaka gakipe ka Strasbourg nako nagakipe ka kameze neza ntago Paris Saint Germain ijyayo yizere gucyura amanota yose kubona ko ijyayo nyine yikandagira ndumva twanyura mu transfer dukeya ari zabarangiye noneho ari zarangiye Bakambu yagarutse muri Espagne Bakambu yego yavuye muri Galatasaray ubu ngubu ari muri Real Betis bavuye barangije kuba bumvikana arava mu gikombe cya Afrika asubira muri Espagne ajya muri Espagne mu gihe n'uwo bita Broja yamaze kugera muri Fulham atijwe na Chelsea biravuga ko harimo buy option yuko bazamura miliyoni 50 urumva ni ibintu byiza byaba ari hari n'abandi ba transfer bigaragara ko ku munsi wa nyuma transfer zarangiye abakinnyi ntibahita bagenda direct babaza gutegereza urabona babaza gutegereza yama work permit babategereje ibintu byinshi bituma bahabwa uburenganzira bwo kujya gukorera muri ibyo bihugu ariko nyine deal barangiye imbere y'itariki nicyo cyiza kiba cyabayeho kuri ibyo ngibyo gusa n'uwo bita Ekitike wakinaga muri Paris Saint Germain bamaze kwerekeza muri Frankfurt mu Budage yego Felix mbere yuko dusoza hari ikintu cyagumye kigaruka mu bantu kenshi bavuga ngo ejo Kiyovu Sport izakina na Gasogi United ariko birangiye Gasogi United ejo izakina na Kiyovu Sport ku isaha 12 kuko nkuko tubikesha umunyamakuru Kayiranga Ephraim mu kiganiro na One Sport Show Kelsey amaze kwemerera ko match ya Kiyovu Sport na Gasogi ejo ku munsi w'ejo zabo hundi ibiki ubundi se ikibazo harazo dusa twibaza ya manetere twatumaze iminsi tuvuga ngo muri Ferwafa ngo baseje Gasogi United ngo abakinnyi babasezereye ngo barabahemba amafaranga yabo bagire ubundi ibi bintu ni ibiki noneho wahagura n'ikintu kigaragara cyo nimwe nakubwiraga ko kuba ibintu bitari muri position niba Kelsey yihagararaho akavuga ibintu sibyo ahubwo Kelsey bagomba kubaka inzego ku buryo tugira umuvugizi wa Gasogi United apara kuzabazana ibintu byose ibyo wenda byo kubaka inzego biri mu bushobozi bwe kuko niwe ufite uburyo azubaka ekipe ye ariko ibintu byo gukina mu marangamutima y'abanyarwanda ntago ari byo kuko hari abakunzi ba Gasogi hari kiriya cyemezo hari umuntu gishobora kuba cyaranateye depression sinzagaruka kuri stade kugaruka kuri stade wenda yagaruka cyangwa akabireka ariko Gasogi United ikabaho kuko hari uwishima kuberayo ariko gutangaza umuntu akaba depresse akatangira kujya mu bibazo byinshi Gasogi ndabaho nti nta Gasogi ariko ikintu cyagombye kubaho
mubijanye na n'imyitwarire Kenisi no bagomba kumugarukaho ndabona aho kwifa aho n'ego igomba kwegera Kenisi bakamunyuzwa kanyafu bakamunyuzwa kanyafu wirati ibintu byo kuzajya uvuga ibintu byose wiboneye niboneye kubivuga igihe cyose ubishakiye kugenda ukagaruka gasogiye abaye umuryango yabaye ikibaho umuryango wafungura ahare ahare avare sinzi njye ndumva ntazi ukuntu mbifashe ariko gusa ku munsi wo kwa mbere tuzongera tubigarukeho neza cyane ko n'imyanzuro izaba yasutse ndizera neza ko hari n'icyo bagenera ku bijyanye n'imyitwarire y'abayobozi ku stade bivuze ngo na Kelsey nawe bigomba kumugeraho kandi ubundi urabyibuka ko mu minsi ishize bari bamufatiye ibihano yego bari bamufatiye ibihano kubera imyitwarire kuri Kelsey kabisa rwose wenda ashobora kuba yakoze ikosa ritarebaferwa fa kuko nawe ni umunyabwenge sinakeka ko yapfa gukora ibintu nk'ibyo gusa atazi ingaruka zo kugenda no kugaruka uko ashaka cyangwa se akaba ari imikino ye wenda yashakaga gukina ashaka kuba yagaruka mu itangazamakuru cyane ariko ibintu ntabwo ari ibintu byiza niba uhari guhagumye nihangana hangane kandi ibintu bimaze kwera mu marushanwa ya Ferwafa narabikubwiye mu gikombe cy'amahoro uribuka Rayon Sports ivuga ngo ntabwo tuzakina turagiye ntabwo igikombe cy'amahoro tuzakina ejo ngo turagarutse ubundi udubwiye tugiye kuzashaka icyo ariko ntegeko nanjye nzashinga ikipe nze njye nyizara nongere ngitwara uko mbyumva nongere ngitwara uko mbyumva none se ibintu ni ibiki ni imikino nubwo ari umukino w'umupira w'amaguru ariko bigaragara ko abizanyemo noneho brage nyinshi yego bigaragara ko abizanyemo brage nyinshi reka tubireke turebe uko icyemezo Ferwafa iza kuyifataho abantu rero tubabwire ko ku isaha y'isaa cyenda hari umukino uri buze kuba uhuza Amagaju ndetse na Rayon Sports uri bubere kuri stade y'akarere ka Huye ni umukino nawe uri bugaragaremo reka ngushimire dusoze ikiganiro n'ubundi twari tugiye soze ngushimira ubundi bone uburyo manuka ihuye nitegure manuka ihuye yakirikare yego ubwo ejo uzagaruka tuzaniye amakuru azaba yagaragaye ku mukino wa Rayon Sports ndetse n'ikipe y'Amagaju dushimire rero abari badukurikiye nawe Felix ngushimire wakoze kwitabira ikiganiro cy'uyu munsi yego nawe wakoze cyane yego murakoze.